Uri kujya he? None nakubundi ibisaza byi Yashize none. Ninyi kwite ibisaza nize. Ya icucuri. Icucuri mwana we, icucuri. Madamu demo ushararake. Usharara nako umugore we ye Job we. Yashize noneho. Oh, nanjye maze gusaza. Nuze. Kwirukanka nangwa Ako si umugore agiye he koko? Ako twari tuvuganye ko agiye kunyereka nyina. Ah ah ah. Umuntu ugire gutya mbaze ngo what is mayo waneyemo? Numve ngo mayo waneyemo. Ha. Buriya koko nubwo yahise anseka ariko buriya nagacyuye. Nahise menya ko ababajije izina. Ariko neza neza ubu ngiye nawe ngiye kujya gutya nubwo byanze nyine n'amafaranga mbona nyine nshaka ahantu hakura amafaranga neza neza. Ariko mushararake noneho iki ni ikibazo. Umugore tubanye imyaka 28 n'icyenda. Nataranyereka nyina, ataranyereka ibiki, ataranyereka imiryango z'iwabo. Koko ibi ni ibi. Aka ni akumiro, si ukubeshya, ni ukwe kw'Imana pe, si ukubeshya. Iki ni ikibazo. Ose ko ntakibasha kwihamagarira. Ngize kuba nawuraye bwirirwe so uyu muntu abaho gutera. Uzi ko nubwo ka kazi bigeze bakambuza ari benshi ntaje gusanga ari abo kinjiriza. Oh. Nta nubwo ndi kurebamo neza sha. Maso zanjye zaratunaguritse zashizemo. Yewe. Reka nze nyarukire hano ku muhanda ndebe ko hari umusore w'urubyiruko nabona. Abasore baba barize bafite amashuri menshi buriya babibagamo cyane. Ese ubundi nkakoze byantwara iki? Imbaraga ndazifite, ingufu ndazifite n'izanjye. Ubu kariya kazi nkakoze ubundi niki niki cyatuma koko kananira kugenda nkareba ibisaza byashaje ibicecuru nkabikubita nkabyambura imyenda nkagenda nkajya kugurisha nkabona ibiceri. Nta mpamvu yo kugira ngo umuntu w'umusore abure igiceri cy'ijana mu si agafuni kamwe mfite. Rebe ko rwose yampamagarira, ariko se uyu si Mukakamari mbona ra? Reka ntabwo ari we. Ariko se reka ngere ku muhanda ndebe wa musore, ba basore baba ku mihanda baba barize bampamagarira. Agafuni ka Airtel kamarira iki kikangaburira nta kumurimbo kugira ngo nanjye wenda bagaragare ko ndi umusore mfite agafuni ariko nta mafaranga ntacyo mba mvuze cyo gutereta umukobwa nyange. Ariko kanyine njye kureba mani, njye kureba ahantu nakura amafaranga neza neza kuko ibi birakabije cyane, birakabije. Rero nimba hari ahantu nabona igisaza cyangwa igiceri cyangwa igikobwa nkagikubita nkacyaka. Ahubwo natinze ahubwo ukagenda. Caha, caha. Nanjye ndebe. Aca aha ngaha. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nzi ko muboneye hafi mwa. Bara ni ba basore b'amashuri. Kuriya arabinkorera uko byagenda kose, arabinkorera. Burya ya Mana irebereye imbwa nako ya Mana irebereye impumyi sihumbye. Neza neza ngize gutya mbonye igisaza kiriya cyarazubaye neza ndacyambuye kandi ndabona gifite agafone mu ntoki sha. Ntabwo kagura ijana na veni. Kiriya ndagatsindiye ngewe mwene. Nanze mwereke ninyi kwite igisaza nize. Ndagisoza. Ndagisoza noneho iyi fone yanjye kanyishyire mu mufuka kugira ngo isoze byoroshye. Nanze mwereke. Makuru mwa. Komera ariko komera. Mukomere, mukomere. Amakuru zanyu? Amakuru. Ni meza. Aha, ushaka iki? Nashakaga ngo mpamagarire madamu dore ko nari namubuze. Zana nyine mbigukorere. Ariko se wajye woro, uzi se ari nde? Ni madamu wawe. Madamu wanjye se bamwita nde? Wowe bireke, so nyine yo serivisi. Nyine buretse kwivumbura. Akira amamagarira uwo bitaga madamu Mushararake. Madamu Mushararake. Noneho. Buretse. Uri kujya he se? Tonde. Akubundi ibisaza byi ega ibisaza ko kinyishe. Niko sha, hari abasore b'iki gihe, urubyiruko rugikinisha kwiba. Ega igisaza ko cyari kinyishe. Hari umuntu ugikinisha kwiba kuri iyi leta y'u Rwanda. Ase muzehe, ubundi ujya ibiki? Oya, reka nze nkwereke. Ko kimugaza, ega ibisaza bitera amajiji.